tumye ngaruke mu kanya turebere noho ibijyanye n'imibereho myiza y'abaturage. Yego. Ariho buri gihe hano. Niho ruzingiye. Duhura n'iki? Eh niho ruzingiye. Eh dutumike? Yoze dutumike badutumye hanyuma turagaruka mu kanya. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa matera dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko matera dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afrika y'urasazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ndi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe kumuguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma Cher parents, dear parents, nyuma yo kumenya ko umurage nyawo kwiye umwana wawe ari uburezi. Destiny International School yiyemeje kugushyiraho ishuri ryujuje ibisabwa byose haba mu Rwanda ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Aho muri Destiny International School batanga uburezi mu ishuri ry'incuke, pre-nursery na nursery. Aha hose mu rurimi rw'Igifaransa ndetse no mu ishuri ribanza primary school bagatanga amasomo mu rurimi rw'Igifaransa n'Icyongereza. Muri Destiny International School bigisha muri systeme mpuzamahanga y'uburezi y'Abongereza izwi nka Cambridge na systeme y'uburezi y'Ubufaransa. Nubirigi aho umwana uharangije ashobora no gukomereza amashuri ye mu mahanga nta bindi byangombwa asabwe muri iri shuri uretse gutanga uburezi bufite ireme kuko rifite abarimu mpuzamahanga bafite uburambe muri aka kazi banigisha umwana wawe mudasobwa yisanzuye kuko bafite computer room yagutse n'ibikoresho bihagije aha kandi bagira icyumba abana bato bashobora gufatiramo ikiruhuko bitabaye ngombwa ko bataha iwabo mu rugo kuko banagaburirwa kabiri ku munsi bafite na sale nini abana bashobora kwidagaduriramo mu gihe bategereje gusubira mu masomo yabo Destiny International School iherereye ku muhanda uri munsi ya Rujeza kuri Sopetrade ujye mu Kiyovu na Rwandex uva peyaje ni Rwanda neza rwa station ya engine ku bindi bisobanuro wanabahamagara kuri 078 69 32 45. Kuko duhora twifuza kugendana n'ibigezweho Sayona Rwanda ibafite ibikoresho byiza kandi ku giciro cyiza birimo television frigo radio cookers ndetse n'ibindi byinshi batanga garanti ndetse bakagufasha gusuzuma no gusana ibyangiritse bakabikugereza mu rugi wawe mu gihe waba utuye Kigali ibi byose babigukorera ku buntu mu gihe waba wifuza kurangura cyangwa kubigura mu byiciro nabyo birakorwa Sayona Rwanda your dreams made real Nibyo koko inzobere zabivuze neza guhura mu gasabana muhuje ibiganiro nta kiza nkabyo Hitamo neza rero musabane mwisomera inzoga zikorwa n'uruganda Advent Group Limited Turiko twakuzaniye likeri ziri mu moko atandukanye harimo nka Grand Desir izwi nko musaza wicaye Swagga Whisky ndetse na Mambo Gin Hitamo neza rero winywere likeri zacu jujuje ubuziranenge kuko twahawe ikirango cya S-Maka Abifuza kuduhagararira ndetse n'abifuza kurangura wakwifashisha nimero ziri kuri ekra yawe na gatanu Kuko duhora twifuza kugendana n'ibigezweho Sayona Rwanda ibafite ibikoresho byiza kandi ku giciro cyiza birimo television frigo radio cookers ndetse n'ibindi byinshi batanga garanti ndetse bakagufasha gusuzuma no gusana ibyangiritse bakabikugereza mu rugi wawe mu gihe waba utuye Kigali ibi byose babigukorera ku buntu mu gihe waba wifuza kurangura cyangwa kubigura mu byiciro nabyo birakorwa Sayona Rwanda your dreams made real